Naramutse neza ubwoko bw'Imana isumba byose. Reka dusome ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo cya Rusi igice cya mbere 16. Rusi igice cya mbere 16. Rusi aramusubiza ati: "Winginga kugusiga no gusubirayo ngo ne kugukurikira, kuko aho uzaja ariho nzaja, kandi aho uzarara ariho nzarara. Ubwoko bwawe nibwo buzaba ubwoko bwanjye, Imana yawe niyo izaba Imana yanjye. Aho uzagwa niho nzagwa, bahampambe, nihagira ikizantandukanya nawe atari urupfu, Uwiteka azaba impore ndetse bikabije. Amena." Iri ni ryo jambo dushizwe ku mutima ngo tuganire namwe ubwoko bw'Imana. Kubwo kumaramaza kwa Rusi akurikira nyirabukwe Naomi. Bibiliya ivuga ibya Elimeleki n'umugore we Naomi n'abahungu babo bombi Mahaloni na Kiliyoni. Basuhukiye mu gihugu cy'i Mowabu kubw'ibihe bigoye byari iwabo, inzara. Baja i Mowabu, bagezeyo abahungu babo bombi barashaka, umwe ashaka Rusi undi ashaka Orupa. Nuko Bibiliya iravuga ngo umugabo we arapfa, Elimeleki nyuma n'abahungu babo bombi baza gupfa nta mwana baragira. Bibiliya iravuga ngo Naomi amenyera mu gihugu cy'i Mowabu ko Uwiteka yagendereye igihugu cy'iwabo kikera. Nuko agambirira gusubirayo ngo hagarukana n'abakazana be bombi ngo ave mu gihugu cy'i Mowabu kugira ngo asubire mu gihugu cy'iwabo cy'Abisirayeli. Nuko Naomi ngo ageze mu nzira abwira abakazana be bombi gusubirayo kuko yumvaga atajyana nabo kandi ntacyo byari gutanga kuko bari barapfuye nta mucura, abari abagabo babo batagihari. Bibiliya iravuga ngo abingingira gusubirayo bombi batera hejuru bararira ngo banga kumusiga, ngo yongera kubabaza arababwira ngo bana banje, ngo naho byavugwa ngo uyu munsi mbonye umugabo anshure mbyare, ate se mwakwihanganira kuzorinda umwana igihe azokurira? Yabwiraga abagore bari bari mu mazu bapfushije abagabo, akababwira ko wenda habaye nk'igitangaza uwo munsi akabona umugabo we agatwara kugeza abyaye, havuyemo umwana w'umuhungu kuba uzomurinda akazabacura. Nibyo byari itegeko n'umugenzo ko abakobwa cyangwa abagore bacurwa n'abo bavukana n'abavukana n'abagabo babo. Amaze kubabwira ngo bombi bongera gutera hejuru bararira kuko bari babonye ko nta kindi gisubizo, ngo bararira nuko rero ijambo ry'Imana riravuga ngo bombi bongera kurira batera hejuru Orupa arasezera asoma nyirabukwe asubirayo Rusi we ngo amwomaho akaramata. Aha haragaragaza abantu babiri, uwihanganye bitera kunesha, niko ijambo ry'Imana rivuga ngo kwihangana bitera kunesha, kunesha ibitugaragaza, akagaragaramo n'utarihanganye. Ikimenyetso cy'abananirwa muri uru rugendo n'abandi bihanganira amakuba ibirusha by'uburyo bwose ariko kandi bakazahabwa ikamba ry'abanesheje. Bibiliya ivuga ngo hahirwa uwihanganira ibimugerageza, ngo niyamara kwemerwa azahabwa ikamba ry'ubugingo.
azahabwa ikamba n'Imana kuko yihanganiye iminsi y'urugamba akanesha. Abo bombi bapfushije abagabo babo Orupa na Rusi, bombi bapfushije sebukwe, bombi bararanya Moabukazi, bombi nyirabukwe basabye gusubirayo. Ubwa mbere barihanganye, ubwa kabiri yongeye kubasaba. Orupa aracogora asubizwayo n'amagambo y'incamugongo ya nyirabukwe. Niko bimera muri yisi, abantu barahagurukana bose batumbiriye mwijuru biteguye kuzahabwa ikamba, ariko bamwe bagacogozwa n'ibirusha by'uburyo bwinshi bigaragara muri iyi nzira, abandi bakihangana. Kandi kwihangana kwabo niyo nyungu, ni nako kunesha, ni nako guhesha Imana icyubahiro. Ibinaniza ntibibura muri uru rugendo abantu bahura n'imisozi n'amataba, ibirusha by'uburyo bwose. Ariko kandi dufite ibyitegererezo by'abizera, harimo na Rusi wanyuze muri ibyo byose ariyangana siga igihugu wabo, agenda nk'utazi yaja ayoborwa no kwizera, kuko yakunze nyirabukwa akamwomakaramata. Bwa nyuma nyirabukwa amwingingira gusubirayo, kuko muka mugenzi we yari asubiyeyo cyangwa mugore mugenzi we, niho ngo yamubwiye ngo winyinginga kugusiga no gusubirayo ngo ne kugukurikira, kuko uzaje ariho nzaja, aho uzarara niho nzorara, Imana yawe nizaba Imana yanje. Ngo aho uzagwa niho nzagwa bahampambe, aravuga ngo niyagira ikintandukanye nawe atari urupfu, ngo Imana y'umujuru izaba impore ndetse bikabije. Nyirabukwe ngo yumvise uko kumaramaza, ngo arorera kongera kugira icyo amubwira ku byerekeye gusubirayo, ngo yemera kujana nawe baje mu gihugu cy'isezerano basubirana iwabo. Bavandimwe, harakenewe abakristo bafata umwanzuro udasubirwaho, abakristo bamaramaje basiga igihugu cy'iwabo ariyo iyisi n'ibirimo. Bibiliya iravuga ngo kuko biri mu isi ni irari ry'amaso, irari ry'umubiri n'ubwibone ku by'ubu bugingo, nibyo byonyine biri muri iyi si. Kandi ngo umuntu nakunda isi gukunda data wa twese ngo tikuzaba kuri muri we, ahubwo ngo munamuke mutumbire Yesu wenyine we banze ryo kwizerwa, mutita kubibaca intege n'ibibananiza, ahubwo muhagarare nk'abasirikare ba Kristo, mwiringira ko uko biri kose muzahabwa ikamba aritangirika n'umwami. Rusi wabaye ikirangirire muri Bibiliya, witiriwe n'igitabo ntiyari umwisirayeli nyakuri, kandi mu rubyaro rw'uwo mu masekuruza Yesu Kristo, Bibiliya iravuga ngo Yesu Kristo umwana wa Dawidi umwana wa Ibrahimu baramanuka baravuga ngo umwana wa Bowazi yabyaranye na Rusi, bagakomeza bagashiraho ba Obedi, Yesayi ise umwami Dawidi, bakamanuka no kuri Yosefu umugabo wa Mariya ise umwami wacu Yesu Kristo. Bene data, kwihangana kubyara ishimwe, kwihangana kubyara umunezero w'iteka ryose, kandi kwihangana iyo gushize umukristo acika intege. Rusi uretse kwihangana yagaragaje urukundo rukomeye cyane, niwe n'urukundo abakristo barakwiye gukunda Imana yabo. Bibiliya iravuga ngo abavuye mu isi ngo barabajijwe bageze kuri rwa rurembo, cyangwa iyo bagiye kugera ku irembo ry'ururembo rwo mu ijuru, ngo bagejejwe hano n'iki? Ngo baravuga ngo bagejejwe n'urukundo bakundaga Imana yabo. Bavandimwe, ibikorwa byose abakristo bakora iyo berekejwe n'urukundo bigana ku ntsinzi n'umunezero, ntabwo bacibwa intege n'ibihanamanga n'imyorera n'ibibahagaze imbere, ahubwo urukundo rw'Imana ruhora rwuzuye imitima n'ubugingo bwabo. Mwibuke Pawulo yandikira Abagalatiya igice cya 5:22 yaravuze ngo ariko imbuto z'umwuka ziragaragara, iya mbere ni urukundo. Iyo urukundo ruri mu muntu ni ikimenyetso cy'umwuka wera
ko wamaze gusogongera ugasaba mu bugingo bw'uwo muntu ibyo abakora ntabaka ibikora nkawe abakoreshwa n'urukundo rw'Imana rwuzuye umutima wiwe umurimbyi yaravuze ngo urukundo rw'Imana yacu runteye kwishima muza n'umva iteka mu mutima wanje aravuga ngo haleluya kumukiza arongera asubiramo ahimbaza Imana yacu bene data urukundo rukomeye rwateye Rusi kwihanganira ibirusha by'uburyo bwose kuko yizeye Imana yabwiwe na nyirabukwe ayakira mu mutima ihinduka ubundi bugingo ihinduka ubuzima ihinduka ikintu kimugiza totandukana naco cyo cyatunya mubwira ngo Imana yawe izaba Imana yanje aho yari iguranuye mu mana ziwabo z'abanyamahanga ibigirwamana by'Imowabu biriya byo mu gihugu cya Baraki wamagaye Baramu ngo navuma Abisirayeli ariko yaravuze ngo Imana yawe ntizaba Imana yanje muri we yarasezereye ikindi kitwa Imana itari Imana ya Isirayeli yarasezereye ikindi kitaremye isi kitaremye ijuru kitabesha abantu kitabaramutsaho kigira amatwi kitumva kigira amaso ntikibone kigira akanwa ntikivuge ahubwo yihereza Imana nk'uzutse ayikorera kumuntu usigaje igihe gitoya ahitamo kwihanganira byose kubera urukundo yarakunze nyirabukwe agakunda n'Imana ye ngo byasaga naho yiyibagiwe ubwe ahubwo ngo agashira inyungu za nyirabukwe imbere nibe n'urukundo abakristo bakwiye gukundana rwa kivandimwe nirwo rugaragaza gukunda Imana Bibiliya iravuga ngo umuntu yabashate kuvuga ngo akunda Imana atabonye yanga mwene se baturanye icyo ngo ni ikinyoma gisa nimukundane urukundo rwa kivandimwe bene data nimukunde Yesu nimukunde Imana data Yesu aganira bwa nyuma bamubaza batese tubwire niriye jambo nitegeko rusha yandi gukomera muri yose yarababwiye ngo ukunde uwiteka Imana yawe umutima wawe wose n'imbaraga zawe zose n'ubwenge bwawe bwose aravuga ngo irindi risanki iryo ngo ukunde na mugenzi wawe kuko wikunda bavandimwe nimukunda urukundo rwa kivandimwe muhereye kugukunda Imana irindi risanki iryo nimukunde bagenzi banyu kuko mwikunda Yesu aganira mu tumwe bwiza kwa Matayo 7:28 yaravuze ngo kandi byo mushaka ko abandi babagirira ngo abari byo mubagirira namwe ngo imbuto z'amahoro zibibwa mu mahoro nabazi guhesha abandi amahoro nimukundane urukundo rwa kivandimwe nimukundane urukundo rw'abakijijwe ruzabahesha imbaraga ruzabahindukira nk'amababa azabatera kuva Imowabu mwerekere mu gihugu cy'isezerano n'icyo gihugu cya Isirayeli mwerekera y'Imana yavuze mwerekera y'Imana iba mwerekera y'Imana ivugana n'abantu bayo mwe gukibwa intege n'ibyo mubona nibigaragara byo muri iyi nzira ahubwo mwihangane mugereke urukundo rw'Imana mu mitima yanyu muzabona ishimwe n'icubahiro amena Bibiliya iravuga ngo nuko Rusi akomezanya na nyirabukwe bageze mu gihugu Naomi ngo barambwiye bati uyu niho Naomi barababwiye ngo sinshitwa Naomi ahubwo nitwa Mara ngo kuko Uwiteka yahagurukiye kundwanya ngo nagiye nuzuye none ngarutse nareyereye ngarutse gutyo yagiye afite umugabo afite abana agarutse nta mugabo nta abana agarukana umunyamahanga kazi nuko ngo babaho mu bwigunge batagira kireba batagira kivugira batagira gitabara ariko mwibuka ijambo rivuga ngo Imana ibera hose icyarimwe ni Imana yo mu ngo z'abakomeye n'aboroheje ni Imana yitwa Emmanuel Imana iri kumwe n'abantu niko yabanye nabo nuko ngo Rusi aja guhumba agirirwa umugisha mu murimo wa Boazi yari yambaye igikundira habwa n'Imana yari yambaye gutona habwa n'Imana Imana yamugaragaragaho byatumaga agirirwa imbuwe n'umubona akagira igikundiro mu maso yabamubona bari bo bose baremwe kubera iki yaravuye Imowabu yarageze mu gihugu cy'isezerano yarageze mu bwiza bw'Imana yarageze ku musozi w'Imana yari yifuzwa n'abantu bose yarameze nk'aba mudugudu utabasha kwihisha wubatswe mu mpinga z'imisozi bavandimwe nimuterere imisozi muve mu gihugu cy'Imowabu mumaramaze kwihanganira imibabaro ni bakintege muyobowe n'urukundo rw'Imana mu mitima yanyu mwibukira ijambo mu ndirimbo dusoma ya yo mu gakiza 35 izivuga ngo ubwo abakristo bazinjira mu njuru guhimbaza umukiza ngo nanje nifuza kuzabana nayo nabo ngo tuzaririmbira umukiza watuguza amaraso ye ngo abakorana gurukundo bazahora bamuhimbaza iteka ryose waliyo hudumu kwa pendo watamuhimidi milele waliyo hudumu kwa pendo tubigeze bakorera inyungu
ntibigeze bakorera icyubahiro cyabo n'ishimwe ry'abantu, ahubwo bakoreraga byose mu rukundo bakundaga Imana yabo. Imana yabo nayo yisanga muri bo, nuko umunsi wa nyuma irabazamura baraga ubwami. Ndabifuriza kwihangana no kumaramaza mudacibwa intege n'ibibarusha. Muri twebwe ariho baorupa bagarukiye imbere y'amazu, abandi bagarukiye hakurya hafi aho, ariko abandi barihanganye banyura mu mataba, banyura mu myonga, banyura mu misozi, banyura mu mpinga, banyura mu mashamba, baramenengana bagera mu gihugu cy'isezerano aricyo Isirayeli, muri Efurata y'i Betlehemu. Aho ni umukiza Yesu yaje kuvukira, niho Bowazi yaratuye, niho n'urubyaro rwari rutuye. Imana ibasezeranya ko muri Efurata ni ntoya mu bihumbi by'Ubuyuda, ariko muri yo ari umukiza azavukira. Baje i Babuloni baratura baragaruka. Yosefu ava kuri yo yarari na Maria bagiye kuri resansema, ariko aza kuvukira hahandi harya Rusi yaratuye, hahandi Bowazi yaratuye, hahandi Imana yiyerekaniye ko ariyo Mana yemeye Rusi ikamushira mu bayo. Bene data, Imana ibafashe cyane, murusheho gukunda Imana no gukunda bene data, mumaramaze muri byose, mubisoresha kwihangana n'urukundo, muzahabwa ikamba ritangirika. Amen.